Ariko ureba igihe cyose tuba twagendeye kweri, reba igihe cyose twagendeye umutwe. Dutorera ahangaha, tubone kuruhuka ahangaha wanavunika. Ariko reka nkubwize ukuri, njyewe byarambabaje kubona twariganye tugasozanya amashuri utarama igitubasha, wa mugabo akaba yarakunyaje. Ese yuze nka Hoya, ngiye icyambabaje, njyewe nibaza ukuntu umuntu akurongora atanakuzi. Njyewe twaruhanye ukanyima. Ngize nkwima. Njyewe byarambabaje. Nakwimye nawe. Byarambabaje, ure kumva, byarambabaje. Reba, ibaze yatwaye nk'igituba cyanjye Reka akakijyana. turebe ukuntu imboro yawe ingana. Ngiyi ikinyere, ngiyi. Ingana ute? Uri kumva si uyumva? Iri hose. Aka kanya ubu ngubu njyewe byarambabaje, uri kumva? Ariko se ubu ntabwo yagitwaye? Wowe ni Uretse nigeze n'amazi imbere twegerane, ntabwo Ngo igituba twicare. yagitwaye. Buretse Twicare kwicara. nyine tuvugane. Buretse kwicara, ariko ntabwo igituba cyanjye yagitwaye. Yagikuraho. Reka Sikora. twumve, njye mbona cyabaye gitoya. Nawe urambeshya. Reka nkubwire noneho, reka Ubwo nkubwire. waza kuza nimugoroba, ndaza kukibwira. Ko naheruka gutanyara ku buriri? Njye byarambabaje kubona asohotse muri ya nzu yawe ugasiga wanitse nta mwana ufite. Njye byarambabaje. None se Njyewe Umugore ni uwunyara. ukenyazwa n'abandi se, kandi ibi ni icyo twapfa. None se wazaje nkabwo wowe uze kuza nimugoroba, duhurire inyuma ya ya miyenzi. Uzi uko njyewe buriya njyewe hari ikintu kijya kimbabaza kikanancanga ku bakobwa. Ngo reba uyu Urugero, nguyu. Iki? reba nka buno ngubu ukomeza iyo akurongoye, sibyo, akayishyiramo mo imbere ikinjira. Uri kumva? Ako numwe kure ko byanjye, reka nanjye njye nuko Koraho byawe. wumva, agashyiramo, uri kumva, biba byarambabaje cyane, bigatuma nanjye ndwara depression kugeza naho nanjye nsigaye ndi umusazi ujya kuvoma. Ubu nabaye umusazi ujya kuvoma. Mbese nyine Kubera iki? Njye kubera iki nyine watumye nsara gutya? Wowe reka mubwire, uze kuza uno munsi tujyane wenda guha. Urahamara erega ikibazo kuma simbyanze, ariko ukamaho abandi bavuyemo, aho abandi None se bakuyemo ibyabo. wabikoze hari icyo bakuyeho se? Njye baba baranagitwaye. Bagisizeho, ntabwo Amavuta bagikuyeho. bayamazemo, uri kumva, bayamazeho. Oya, Nkawe rero nta mavuta mu bantu ajya ashiramo. ibaze ko Ntabwo twiganye ajya ashiramo, ibaze so ko urabizi. twiganye nkakurera uri isugi, nkakireka kigakura, ibaze ko nanze kugukabaganya uri Wese umwana. uracyari imanzi, wese njya ndeba ba Debora n'abandi bose Ngareba akazungu arahava Bakora. yarakunyaje, ndacecetse. Ese wese ukorera ba Debora. Ego, oya oya, ndahavuye, ndahavuye. Ahubwo ntigiye kuzamuka nzu iyo ngiyo ruguru. Yego. Sobiza ko kuba i Kigali wa muntu we, sizi ko kuba i Kigali ari kwihahira, ari uwiga imibereho. Dore ubu ngubu harimo agashoka, harimo n'umwiko. Ubu ngiye guhiga ikintu nakora. Dore umugore wanjye yabyariye umwami Faisal, papegisi zaramushiranye, ngomba guhiga. Ii. Oya, muntu kubyaza umugore muri iyi mpeshyi ugira ngo sa kumiro. Ngo nashatse mburagihe nuko bambwiye cya yihorere wa muntu we. Aha bigoranye, bigoranye, bigoranye rwose. Ndetse ibintu byo kukurongora sibyo, n'ibiganiro twaganira bitewe n'ibintu wabwiye, sinari nashyuwe. Bikorere tugende, ure kumva, bikorere tugende, bikorere se. Oya. Bikorere nabi yewe, kuko tugende, tugende, ariko Oya se pese umupira, nabize kuvugana nawe amagambo gaba menshi cyane. Nyibivuga sipesiyoza, umukobwa wawe abaye ingegera. Ntabwo umuntu yabura kwigira mu bye ngo abure guhura n'ingegera, ure kumva. Wowe uturumbutse. Utarambwira condition y'amagambo nabika amafaranga no kugenda nkabivuga. Aho ngaho twaciye twavuga uti erega mama wa se umuzi ukuntu ari isasu, aramutse se riramutse rimurikanye nabigenza. Ubwo yanyica. Ariko sha mbonye ko rwose iwanyu bageze gutya bagapfusha, wimfata hatagira ikintu byageze. Umva nkubwira, ariko tujye tuganira nk'abagabo. Uganira nande hano? Nta negosi hari. Njye nimba nivaho gutya ngiza gutya ngo ryigendeye, mura nkamwe muri mu make hano se mu muhanda amasanga ubu turi saa 6 n'iminota ingahe? Saa 6 n'iminota ingahe gutya? Umwana nk'uyu Nsanze nguyu musoma. Umwana nk'uyu nguyu. Mwongere musomane, mwongere musomane. Uretse oya. Ongera musomane. Ase hoya, reba. Ongera umukore ku myanya y'ibanga mukora. Oya, Ongera igikoreho. ntabirenze, ariko dore ntabirenze. Ongera ukore ku myanya y'ibanga. Uyu mwana Winkoraho mwana. Uyu mwana nakemera nka Ongera ukore ku myanya ye y'ibanga. Ongera ukore ku myanya y'ibanga. Ongera umusome. Azaze musoma nawe. Wagira Nyine musome. Nawe baranyica. Utureba. Musome nyine. Mama we ni isasu, ceceka, agira ibanga ariko. Uvuga isasu, uvuga ngo ni gerenade, aratomboka. Reka nkugura. Uzajya gutomboka ni Wakugura bugage. urwagwa. Atomboka Waretse bugage. nkakugura urwagwa ukaceceka. Bagwa se ndiso. Umuntu aragoye, aragoye. Isaka 100,000. Ariko nanone aho kugira ngo mubivuge. Umva sha, isaka 100,000 rero, 100,000 aho ngaho mbere. Ufite angahe? Sibyo kubinginga ngewe. Ariko nawe tugendana nta mafaranga ufite, ariko kuki tugendana nawe nta mafaranga? Mugashaka Ibi ngibi bya mugashaka gusambana saa 6. Ari wowe ariko wanga. Umva, mutuze, mugashaka Ni gusambana ryari saa 6. batarongora? Kuko ni ryari batarongora? Nijoro nibwo barongora gusa. Iyi kurongora ufite amafaranga ashaka nyine hemereza 100 nigenda, 100,000. 100,000 byose mwana, waretse kugura urwagwa ko mbona icyaka ari iki? Sha, murasomanye sha, iminwa irahuye, muhuzanye ibintu. Ubundi se urabibona? Akangeraga nari mwana. Undi se urabibona? Ndengeye kwijya ibiryo papa gisara za rurinda. Undi se urabibonye ko? Umva sha, umva sha. Reka nkwereke. Umva sha. Oya. Nta miso mfitanye namwe. Mbwira telefone yawe. Mbwira telefone yawe. Siwumva se ni 078. Nanjye ariko iki nzakigwa bashaka bazafunga. Apo nushaka kutugisa, nushaka kutugisa. 07 kangahe? 8. Amazina ni Gashuhe mbe? Amazina ni Gashuhe Irambona. Rambona. Eh. Gashuhe Irambona, Gashuhe Irambona. Eh. Ushyireho 1000 cy'urwagwa rw'abafure. 1000 cyiki? Allo? Ko mbona se? Allo? Aha hantu gute twahaze mwasanga abatinganyi? Ariko sha wa muhungu, ndabona uno mu kazi kabisa. Ese mwagiye mureka kwitangira? Oya, umva nsabe. Ibintu bibiri. Ngo barimo kugushyiraho 1000. Eh. Nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ko uyu mukobwa nyina ari gerenade. Arabo. Iyo none wamufashe muvuye kuvoma, mumaze kuva kuvoma mutangiye kumusoma. Reka tuvugane nge mwe numva. Dore papa arimo kumpamagara, reka mwitabe papa wawe. Reka mwitabe. Mwitabe, Mama, reka njye ku ruhande. Mama, umva, ay'urwaga nayashyizeho garafere, ariko mumbabarire, reka nkubwire nawe, reka nkubwire mama wawe ko ari gerenade. Hindukira, igira hano, igira hano. Ahubwo babureka hari icyo Igira utashyizeho. hano, igira hano. Hari icyo utashyizeho. Mwese ko numva Ndi kwinanura, ndi kwinanura. Kunyegereza. Uragenda umubyiga, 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 umushyiramo, umushyiramo. Ko namuninanura, ko nanyinanura, ubwo nagenda, ubwo si ubwo nagenda. Ubwo bye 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 bye, musambane. Mutamiro sha, kutamira. Yego sha, ngaje gihekenye. Ugenda. Hekenye, gihekenye sha. Cyagiye, dore cyagiye, dore cyagiye. Gihekenye, hekenye sha, ko sha ni hahandi sha hekenye, ariko ushaka kumwikinya ko sha gifite ibibuno sha. Ana we. Ariko sha aratubonye, yakabonye, ariko buriya nsabe muto. Cyatubwira. Mama wawe Rwose si ntabwo igisasu mugurira se? urwagwa. Mama wawe si igisasu? Nyine bamugurira urwagwa. Urwagwa namugura, ariko sha, ariko nawe ufite umupuri original. Uyu muvura zandi uraturutse he? Aho turutse he? Basi ubwo. Komeza. Winkoraho. Winkoraho. Iyi ni umutinganyi, wasanga nanuka mu kabuno, abantu b'abatinganyi. Ndunuka mu kabuno. Umva, mvuye kuvugana na papa we chérie. Mvuye kuvugana na Uratera ndi Umva ubwoba. nkubwire. Uratera ndi ubwoba. Umva nkubwire rata. Uratera ndi ubwoba. Umva nkubwire rata umusho. Uratera ndi ubwoba. Waretse nkivugana n'umusho. Umva rata nkubwire rata. Ndashaka kuba lesbienne se? Kwibera umulesbienne. Umva kare kose kora hano. Ese nakubyaga niki? Urekana n'imbwa z'abagabo, bro. Ibi ngibi nibyo nanga byo kugendana n'injiji z'abakobwa. Ugiye kuba lesbienne? Ataba umwezi. Ubu se Lesbienne. urabaza iki? Wowe uzi Ibintu byo kurongora. Atuzanyijyanira. Umva, sinjye ndashaka kwigisha lesbienne, ukaza utingana n'abakobwa bagenzi bawe. Bibamo amafaranga. Uzi ukuntu nanjye ndimo gutingana n'abahungu mbona amafaranga. Tuzigendere ryanga. Uretse, uretse. Ugiye he se? Ugiye he? Reka nyibwire igihe. Nyoko si igisasu? Ni igisasu nyine. Naguturikana ntuzaza. Araturikana wowe chérie. Umva, bamutinganye, komeza ingendo zawe. Umva mba rata, umva nkubwire bébé, njye reka ngende, tuzapanga za gahunda, tuzapanga umunsi tuzahura. Komeza ingendo. Ugiye kuba lesbienne, uraba umbabaje, ariko ntacyo nakubwiye ngo reka nisarire. Ni ukuri namubeshyaga. Ase kumubeshya ibyo byose unera inzoga. Kugira ngo agende. Ibi rero nibyo nanga. Ubu se umupuri nzajya nkurongora ryari? Mbwira igihe nza kukurongora nanasezeye. We nimugoroba. Sangahe? Saa 11 turahurira handi inyuma y'imiyenzi. Inyuma y'imiyenzi, umunsi wo kwa Kabarisi hariya ndarongora, ariko ikibazo bagikuye. Uzanira peredanse. Igihugu cyacu ukuzi neza ko kwirinda biruta kwivuza. Prudence ni hano. Nyine wowe ugomba kuzana peredanse. Urwaye sida se? None se gutinda si wabyara? Ntoya, ntabwo se kubyara muri iki gihe wowe. Umva, mfite inanga zo kubarera ewana. Oya, ntabwo Ahubwo wowe Wowe banza ushaka amafaranga ubone. Ahubwo wowe ariko banza unyereke n'utunyasha muri iyi minsi. Atubonye ariko. Atobora. Oya, mera gutya imbere noneho yo hose hose kabisa, hose hose hose. Ndabona uteye neza. Rero reka tugende njyana amazi njye mu rugo, ariko naguze y'urwagwa yamenye ko bayankase. Nta kibazo, duhe tuzabivugana. Wowe reka njye mu rugo. Tubivugane mu kanya. Nta nyamukuru, ariko ndumva nashize cyane. Wowe wibuka agapiridanse gusa. Sasa nari shu sasa. Umva se. Bye. Bye. Nari. Ahubwo kashobora kundungura we. Aho tuhasanga gafite n'imboro ntoya. Naza kujya kureba.